Sinjyewe nkubeshye rwose, mu rugo urabizi turi abakonyine, ubundi nagende kwinikiza. Amata, amata, agashyushyu. Solange. Dore nazanye umuceri. Solange. Ngoma zirenze twakoze ariko mukanga kwemera. Ese Toma, ibyo ni ibiki urimo? Banze se maho ngaho. Aho ni amenyo uri gukuba, ni amakaro, ni inkweto, ni ibiki mu by'ukuri? Ni amenyo. Ubwo wajya kureba dore ntiwajya kurya utiboroshe. Ese bakamubaza ikibazo cye, hari amasu baba wariye, hari amabyi baba wariye, mbere kuko niyo mpamvu mbona usigaye hari urwererane da. Urabona kungira muri ne gutereta dore uri muraza urukwatira. Dorindi barambabaye. Ukuntu giseka. Iyo mishinga yarahombye bro. Ibekeye bw'amahoro. Wati ese ibyo navuze imbwa nabona biri he? Umva bari uriya mwana yakwemera, niyo wagenda ukazana n'imiryango. Wasanga yaranene. Na bya bwana by'ingurube woroye mu cyaro. Bari wakwemera. Yesu we! Kiriya cyakunjamye nka capati batetse zanze no gushya, nicyo urimo uravuga ngo nzabiteka. Urabona ingurube ku musigiti ntabwo bibaho. Wowe umeze nk'uwambaye ipine. Ntabwo kera nawe borose. Icyo kiroso kimeze nk'icyoza inkweto nge. Icyuho cyane dore. Ende. Teka dore nijya ku kazina k'agasirimu ngo abantu ni ba Suzana ba Eugenia kanaka. Umusamuzi kimwe mukimuhamagara Suzana. Wowe ukuntu wanyihaye koko mu gitondo nimugoroba. Cyakuri kumujama tubana noneho wiwe. Nibe nanjye nkontereta ka dore ariko wiwe mahana harira. Bose burya ari mu nyo nta no mu kwa hose ni hatuza. No nabi wakigoryi. Ubuse mu bintu mvuze mu nyo no mu kwa mvuze ni he? Yose ubwo nkosoye he? Nta mu nyo nta no mu kwa hose haratuza. Nta n'ikimuga nta n'ikijyo. Toka ubwo mweka mubwiye mari mbagira inama. Chama wananiwe no kurya rumazi ko ari nkaho abamisi. Sefa ariko ntukavanga ibintu mani. Reka. Ese byagenze bite? Kabaye. Arwaye malaria sema. Tumugere kure. Oh no. Sema uyu mujama arwaye malaria. Mukanze icucu. Yabaye iki? Ah man yabaye paralyze. Tani cyo tumuhungize. Muzehe Tom mwabyari. Wabaye iki se? Aguma. Kunzi kanyu wanjye ntenke inyama n'umuceri zirarwa. Wabaye. Cyasa ni bya bindi by'iwanyu man. Abagwenge iwanyu bafite abazimu ndende. None se mani mwabyari. Nta umwana iyo umwana arapfa ukavuga ngo ni iby'iwacu man. Uyu mwana ubona atari ibyo bamuha. Nta mwana w'abakoye. Yarampamagaye. Kiri wanjye yarampamagaye. Solange bamwita Solange. Inde? Solange. Umva rero Thomas ujya umfasha. Babarira umfashe, urabizi namwe wese ngo wacu turi abakonye. Uri kubyumva? Icyo ugiye gukora, ugiye kwabira nk'inka kugira ngo nkwemeze. Twagiye rero sasa. Ndabanza mvuga ati aro bimeze bite sheri, uhita uvuga nk'inka. Okay nta kibazo. Umbabarire utabyica na gato. Ariko ibyo kwiruka ntabwo ari sawa wakicucu. Se ndarwara wowe n'urukundo ntibubaho. Ndabarabuye. Aro sheri. Akuse sheri ko ndikumva ibisi byagenze gute? Rwose sheri sinjyewe nkubeshye rwose, mu rugo urabizi turi abakonyine, ubu ngubu ntahindi kwinikiza. Akuse buriya ntabwo uri kumbeshya. Ase garafure yawe nuvuga nk'inka man. Ese ko turaburiza. Mujye muvugisha ukuri. Wowe iwanyu hari n'ihene mu. Ase nose izi uri kubona ni isumbiri. Nta n'imishwi ufite nta rege. Wowe kuki uri kuvuga nk'inka? Ese burya wamureze uri kumbeshya. Se kuri ko kundaburije. Cyo vugisha ukuri mugenda. Uri kwa kuntu utumye sheri wajya ngo. Toka kure. Sheri sempati ngambwe ni no nkongera nkarwara urambona. Abakonyine Kandi se buri virusi uri virusi imwe mbi irutana ko na virusi zitoshe. Reka nongere mbambagare ngiye nanga kumfata no sempura ry'imigeri hano. Abakonyine baje batanywa n'amata. Cyo vugisha ukuri ariko. What? Sempura ni urukozo sempura ni urukozo. Niwo dusije yo kuzanira izibao amuzanira amata. Arwaye igicucu. Yari muzanira izibao amata. Solange. Solange. Wajya ukazanira izibao akamufasha. Wana widaweho mbere bakajyamo kwabaye. Solange. Muzaniye amata, muzaniye amata agashyushyu. Solange. Izibagire vuba, tabara, tabara dogita, tabara we, tabara, tabara. Dore nazanye umuceri. Solange. Aya mahero no ibiryo byitwa Solange bituruka he? Ibiryo byitwa Solange ni ibi. Solange. Wabimwe muri alimentation. Muzehe Thomas, ibiryo bya Solange bigurwa muri alimentation. Abizi se. Solange. Kidaweho. Dore umuceri. Noneho uyu mwana kamubayeho. Yepfo kumuzanira akarete mu nzu. Yepfo kumuzanira akarete mu nzu. Yepfo ka kari ku isahani. Yego. Solange. Baba we, baba we. Nazanye akarete. Solange. Muzehe Tom, twari ibyawe njyewe nta bintu. Rizban, rwose ndagushimira, ndagushimira. Solange. Oh no. Muraho pe, tutarashyira na landlord koko, waba uretse gupfa ngo tubanza tukishyura landlord tugakora na stock. Murabo, tuzara amafaranga afite basi. Katubaye tumusake twumve nta mafaranga afite. Dore mbonye ay'intoryi, mbonye ay'umuntu. Ay'intoryi? Se tuzamushinguza ikimana yanjye. Tuzamugura Solange azamushyinguze. Gaze yarashize, turi muri puriyave, ntiturakora stock pa we. Wipfa by'ubuzi, byuka tuba tubikore. Mana yanjye ntabwo byashoboka. Gusa ubwo to, wazabahuta. Nyir'ibyondo aragusohora. Ni icyambere, mburamo. Nta na stock imwe mwagakoze. Mburamo. Ubusa yeserikiye tuzareba no kumushyinguramo koko. Mani Tom, shaka ibibazo nyine ni ukwihangana mani, nyine nta kundi mu isi niko bigenda mani, ariko bigenda se bigenda bite? Babajwe na landlord tutarishyura, nawe njye ntanaburara, ariko mani ibyo tujye byihanganira mani. Telefone ntabwo irimo irasona. Magara mani. Nese namusobanurira iki koko? Namwe ko umuhungu we yishwe n'iki? Kweli. Uwo ni Solange. Ni Solange yewe. Ni so ntabwo ari Solange. Ni Solange. Solange chérie. Muzehe Thomas. Solange chérie. Kwa muntu we ya. Solange chérie. Niko wa gicucu, nakoje ku ishuri ngo utangire ujye umpamagara Solange, niza ku ishuri ndakuvuna. Mana we, Thomas we. Papa aranyica. Papa aranyica nta n'ubwo na Solange mana we. Thomas ndapfuye. Izi mbwa mujinga we. Umuntu Solange yakweretse ku ishuri. Genda nabi njya kwibwiriza. Naguhaye iki cyane? Noneho imbwa zisigaye tworeye muri iki gihugu ntabwo zibaho. Sinzwe papa yaranyica. Okay, turi mu watangiye. Okay, twagiye. Sempa twagiye. Sema, uyu mujama wawe arwaye malariya. Aho mwana yabaye pararize. Finale biragenda bite? Finale baragenda. Baragenda bate? Finale nyine telefone yanjye igiye guhita isona. Ariko dore uyu mukonyine nararutwe. Telefone yanjye igiye guhita isona. Ndavuga ati yiza Solange ahamagaye. Avuga ati Solange nzajya mu rujwi rw'umugabo. Wamuseze nakojeje ku ishuri ngo ujye uhamagara Solange. Oya, nimpamagaye uhita uvuga ati uri papa wa gicucu. Ati Solange Solange. Aro Solange wa gicucu nakojeje ku ishuri ngo utangire Solange. Harya rakafaniye ikipe. Ndagusaba ku ishuri ndakwica. Ameze nka rwa rutabura ntaga.